kwa gatandatu Nyamata ITT kilometero 41.8 isiganwa ry'abanyabuganza isiganwa rya 2017 mu bakuru bagomba gwa ku marembo ya karere ka Bugesera bagakatira ramiro bakagaruka Nyamata ku ntera kilometero 41.8 abakinnyi bane bonyine niyo shuti ya Adrien Ndayisenga Valens Wize Jean Claude no kinwa Borene bose bafite ihuriro muri Ami Sportif nubwo nyine bafite amagari yihariye amenyere mu gusiganwa umuntu ku giti cye byabanje guteza umwuka muri mu wate afite dore ko mu 2015 abari bayazanye batashye batayakinishije twishimire Frem ukinireza Ami Sportif yakinye neza akoresha isaha n'amasegonda 36 abo wa 8 muri rusange n'umwanya mbere mu myaka 23 Hakuzimana kamera utarakinye champion 2016 yamaze umwanyice ku ntebe y'icyubahiro kamera yagurutse mu bimbere maze akoresha imata 17.5 abahagurutse nyuma ye nkabyugusenge Patrick wa Benediction yakoresha amasegonda 58.40 twizerane Mathieu 59.12 banirwa gukuraho ibi bihe kugeza ubwize Jean Claude ukina ikipe ya Ami Sportif yagize imata 17.39 kamera atanga intebe y'icyubahiro Nsengimana Jean Bosco yagutse asigaye abakinnyi babiri yakiye kuri ukini wa Borene wa Ami Sportif na Gasura Tegeka wa Nyabihu atwara umwanya wa gatatu Ndayisenga Valens ukinira Tirol Cycling Team yo muri Autriche yongeye kuwa kabiri 2016 asizwe amasegonda 45 uyu watwaye Tour du Rwanda 2014 na 2016 yatwaye umwanya wa mbere mu gusiganwa umuntu ku giti cye muri champion 2014 na 2016 ntaho bitandukaniye birometero birangana gusa uyu munsi navuga ngo hari hashyushye kuri njyewe hari hashyushye cyane ariko ubushyuhe burenze kwa ko ntashoboraga kubasha kunywa amazi nk'uko bisanzwe kandi champion yarahindutse ndabona ari byiza kuri njye ariko ntago tuzi neza uko amaguru y'abagenzi banjye bazaba bameze nk'uko uzi neza yuko igare moteri yaryo ari umuntu ubwo nzareba uko ejo bizaba bimeze kugeza ku munota wa nyuma kuri rap ya nyuma mu marapa arindwi tuzakora muri Kigali mu ngimbi Habimana Jean Eric wa Fly yakoresheje iminota 35 n'amasegonda 37 ku ntera kilometero 25 yirukana umwanya wa mbere impinduka zitunguranye zabaye mu bakobwa aho Ingabire Beata wa Ami Sportif yabaye uwa mbere akoresheje iminota 40 amasegonda 32 n'ibijana 49 akurikiwe na Nireza Verin mushiki wa Ndayisenga Valens wakoresheje iminota 41 amasegonda 8 n'ibijana 99 mu gihe Gihubuntu Jean d'Arc wari ufitiye umwanya mu 2016 yakoresheje iminota 43 amasegonda 58 n'ibijana 41 ku cyumweru yari shampiyona yo mu muhanda Ngoma Kigali bakazenguruka Kibagabaga Nyarutarama Stade Amahoro ku ntera kilometero 147 nyuma yo guhaguruka Ingoma ni isiganwa ryari rituje kugera Kayonza mbere yuko ritangira gucikamo ibice harimo icyari cyoboye Nuwizeye Jean Claude cyashyizemo iminota 9 n'amasegonda 13 bageze Nyagasambu gusa ntubaye umunsi mwiza kuri Mukundirehe wa Karongi Cycling Club wakoze impanuka imbere y'ibitero bya Rwamagana aho imodoka yamusunitse bageze kuri Dodan ahita ajyanwa muri ibitaro mbere yo kugera urugende Ndayisenga Valens ukinira Tirol mu Autriche yashatse kuva mu gikundi akurikirwa na Byukusenge Patrick wa Benediction bagenda nka kilometero 3 gusa Ndayisenga yongeye gushotora abagenzi be binjira Kabuga nabwo Byukusenge mu hafi bahangana kugira Masaka isiganwa yongeye gutuza kugeza ubwo bazamukaga berekeza Kimironko aha nibwo Adrien Nshuti warutuje muri kilometero 90 yigaragaje nyamara ariko ubu hari igikundi kimokinyi bahabwa amahirwe Ndayisenga Valens Ibanio Nshuti Adrien Nsengimana Jean Bosco baritegura kuzenguruka kilometero 12 twagerageje gukina twafunguriye umukino abakinnyi bacu bose bareza Ami Sportif turafungura bishoboka bakora breakaway ba Claude barananirwa nyamara ariko imbere hari ibice bibiri harimo Cyuze Jean Claude wa Ami Sportif uri kumwe na Kuzimana kamera wa CCA na Tegeka Gasore wa Nyabihu aba bari bakurikiwe n'abandi barindwi barimo tuyishimire Frem wa Ami Sportif na Cyuze Samuel wa CCA bazenguruka bwa mbere Nshuti Adrien yatokesheje ipine y'inyuma bitegura kuzamuka Kibagabaga ari nabwo basore ba Benediction basanze ari umwanya maze Nsengimana Jean Bosco na Byukusenge Patrick bashyuka isiganwa
kuva ingoma tu kwinjira muri Kigali nari meze neza dutangiye mu marapo nza kugira ikibazo ubwo maze kugira ikibazo hano ku gasozi ka Kibagabaga maze gutobokesha ipine nyuma bahise bataka Jean Bosco Patrick ngira Valence kuba yagerageza kujyana nabo ntago bya byoshye kongera kubagarura kwa ko bari benshi bahise bakorana bihagije Wizeye wari imbere Amizero ya Miss Sportif yatokesheje maze bazinguka bwa kane Sengimana Jean Bosco na Ndayisenga Valence abanyarwanda rukumbi bafite turu di Rwanda bafata bari imbere bayoboye isiganwa ku nshuro ya gatanu ubu niyo nshuti ya Adrien yasizwe iminota ine hasigaye inshuro imwe Uwizeye Jean Claude Hakuzimana Kamera bari bamaze gutakara maze Gasore ategeka yiyunga ku bafite mayo jaune ya turu di Rwanda uyu yabarushaga kabukuru uko yatwaye shampiyona ya 2013 batarasobanukirwa igari yabiyunzeho maze bakora ikosa yo kugera nayo ku murongo maze uyu abarusha gusprinter akoresheje amasaha ane minota 59 n'amasegonda 58 ku ntera ya kilometero 147 shampiyona ndende ikinwe mu mateka y'u Rwanda Ndayisenga Valence we wabaye wa kabiri mu gusiga umuntu ku giti cye inyamata yabaye nanone wa kabiri muri shampiyona ya 2014 bave Kigali bagihuye se ukwirarira n'abarushaga imbaraga bigaragara ako nyine nagondango ndo mu sprinter urabona ko bansindiye mu murongo mbaye wa kabiri bose biriwe bancometse ndabashije kubatsinda nsindwa n'umuntu umwe nabansinze kubera ko ari umusprinter icyo ngiyeho afite experience ubwa mbere abaye champion so urumva rero ngiyewe navuye hariya ku mpamvu zo gukina champion kandi nkayitwara iyo byanze rero urumva ntabwo nabura kubabara mu ngimbi wari umwanya wo gusezera Manzi abaye Eric Karadio yabaye uwa mbere avuga ko wari umwanya wo gusezera abo bangana witeguye guhangana n'aba bitabira amasiganwa mpuzamahanga na za Tour du Rwanda Ewana je negeza kanyenda kabisa kwa ntara bayiwambe. Wa time tara yenyine umva je nari meze nabi fu. Ari navuze nabi mu rombo gitondo. Ora byana nabaye bibaye. Ewana kibune ubunagarutse none ukora nari mfite ndaga yenda kuva mu bana mvanye mu champion. Kwa mu kwameza cha mu bakuru. Ingabire Biata yatwaye double byombi mu gusiga umuntu ku giti cye kimwe no mu muhanda. Yasize igihuntu Jean Darc wari uwa mbere 2016 hafi minota 3. Nyamara ariko iyi shampiyona isize igihuntu Jean Darc wari amizero mu Banyarwandakazi ari uwa gatanu mu icyenda batangiye ndetse ubwo yari asoje yahise ajyanwa kwa muganga bivuze ko indwara yamuvanye mu Swiss itarakira Jean Darc afite ikibazo cy'uburwayi turitozanya nibyo ariko hari aho bigera nyine uburwayi bwe bukanga bikaba ngombwa nyine ko aharira abagenzi be nubwo iyi shampiyona iri muri Rwanda Cycling Cup iteye inkunga na Cogebank irakurikirwa na Race for Culture tariki ya 22 Nyakanga 2017 bava Nyamagabe basoza bazenguruka i Nyanza ubundi ryari isiganwa rya Hadi Janvier